Aleluia, aleluia, ghimbum dunia ta sani. Nyagasani Yesu nabane nahamwe. Amagambo mu Evangeli ntagatifu uko yanditswe na Luka. Igihe Yesu yabwiraga abigishwa 72, yaravuze ati, iyimbire Korazini, iyimbire Betsaida, kuko ibitangaza byabakorewemo iyo bikorerwa muri Tiri no muri Sidoni, kuva kera baba barisubiyeho bakambara ibigunira bakisiga ivu. Nyamara ku munsi w'urubanza muzahanwa kurusha Tiri na Sidoni. Nawe Kafarinawumu, ubona ko uzakuzwa kugera mu bicu, uzaroha mu kuzimu. Uwumva ninjye abayumva, ubahinyura ninjye abahinyura, kandi umpinyuye abahinyuye n'uwantumye. Iyo ni Evangeli ntagatifu. Uragasingizwa Kristo. Bavandimwe, mu isomo rya mbere mu gitabo aya magambo tumaze gutega amatwi, anaduhamagara natwe kwisuzuma tukicuza tugasaba imbabazi Imana, zerekana ko Imana ari nyampuhwe. Umuhanuzi Baruki aravuga mu bwinshi avugira mu muryango we, twebwe dukwiriye gukorwa n'ikimwaro ku bantu bose, ari abatware, ari abaherezabutambo, abahanuzi n'ababyeyi. Akavuga ati, koko twaracumiye Nyagasani, natwe dukomeze kuzirikana intege nke zacu, ariko by'umwihariko turangamire impuhwe z'Imana. Dusaba imbabazi, dutakambe, twibuke ko turi abanyantege nkeya, turi abanyabyaha ariko bababariwe. Nyagasani nta cyaha atababarira, icyo dusabwa ni ukwicuza n'umutima utaryarya. Turangamire impuhwe z'Imana kurusha uko tubona amakosa yacu. Amakosa yacu ntatume twiheba, ahubwo dukomeze kwiringira impuhwe z'Imana. Yesu mu kuburira imigi yamamajemo inkuru nziza, ariko benshi bakomeza kwinangira. Natwe biratwibutsa kwibuka ibyiza Nyagasani dukorera, ubumenyi, ineza y'Imana mu buzima bwacu, ntitwinangire. Yesu yabwiraga Korazini na Betsaida, yibutsa iyo migi Yesu yamamajemo inkuru nziza, avuga ati, ibitangaza byabakorewemo iyo bikorerwa mu migi y'amahanga nka Tiri na Sidoni, baba barisubiyeho bakambara ibigunira. Ese ntari ubwo tukaba twibagirwa ubukungu dufite nk'abemera nk'abakristo gatolika, ntitwisubireho ngo duhinduke dukure mu kwemera, tuzirikane iyo neza y'Imana yo kuba twarakiriye kwemera, kuba twaramenye Yesu Kristo, twere imbuto zishingiye ku guhinduka, kukubaho koko nk'abemera. Yesu kandi arongera kutwibutsa ko yisanisha n'abo ngaba mwamamaza, abwira intumwa ze, abwira ba 72 bashushanya twese abemera, ati, ubumva ninjye abayumva. Ese koko imibereho yacu, ibyo tuvuga n'ibyo dukora byamamaza Imana mu butumwa bwacu? Koko utwumva yumva Yesu ubwe? Mbere na mbere rero tumwakire, tuzirikane neza mu buzima bwacu, turangwe no kwemera, kandi dukomeze kumwamamaza
dushize amanga. Nyagasani Yesu nabane namwe. Amen.